Uyu nguyu bamwita Muheto Divine. Ya Divine Muheto, ikintu muziho ni umwe mu bakobwa biyubaha, icyo ni icya mbere. Icya kabiri muziho, ntabwo ajya yiyandagaza, icyo ni icya gatatu, icya kabiri muziho. Ikindi cya gatatu, ni umukobwa uri smart. Uyu nguyu bamwita wa munyamakuru, bamwita ndera, bamwita Scovia. Hmm? Nibyo ra? Uyu ni Scovia ninde? Hega nanjye ndwaye n'amaso wa mugabo ngo byangwa se komanywa amadeba neza. Sha ntabwo muzi kabisa. Yitwa Miki. Miki, yego. Miki. Yego, Miki namubonye. Ibintu bitatu bamuvugaho. Miki ni umunyamakuru w'inararibonye. Miki ni umwe mu bantu, na nyine ni umunyamakuru w'inararibonye. Miki akaba ari n'umwe mu bantu bakunda ubwo icyo ni icya mbere muziho. Icya kabiri ngo nyine akaba ari umwe mu bantu ushobora kuba bumva. Icyo ni icya mbere muzi. Icya kabiri, Jita, Miki ntabwo ari umunyamakuru. Miki se Ntabwo ari umunyamakuru. Wahise se tugasemuka tukajya ku wundi? Mm. Cyangwa se nabwo turi mu mvugo, nta kibazo Miki. Yes, nabyo birashoboka. Miki ntabwo ari umunyamakuru. Ni iki? Eh? Miki ye. Ni Ntuza. Akina filime. Ah, wow. Akina filime. Oh. Ubwo tumuvuga nk'ibintu bitatu muziho. Kandi Wenda mvuga ko azi kwakitinga muri filime. Kandi utamuzi. Ntacyo, tuzamuvuga ikindi gihe. Mm? Tuzamuvuga ikindi gihe.